Ikaze nanone kuri channel yacu Visit Nyamasheke. Tunabakangurira kandi gukanda subscribe kugira ngo video yose igiyeho nshyashya mujye muhita muyibona. Uyu munsi turabatembereza mu buhinzi bw'icyayi ndetse tunarebere hamwe imitunganyirize y'igihingwa nyegabukungu cy'icyayi kuva giterwa mu murima kugeza gisohotse mu ruganda. Mbere yuko ariko turebera hamwe amahirwe ari mu ishoramari ry'icyayi mu karere ka Nyamasheke, twababwira ko kuri ubu ari cyo gihingwa kiri ku isonga mu byinjiza amafaranga muri aka karere ka Nyamasheke, aho mu mwaka umwe gusa hasoromwa ibiro miliyoni 9 n'ibihumbi 600 by'icyayi kibisi. Umusaruzi usaruye iki cyayi akaba ahembwa amafaranga 35 ku kiro kimwe, naho umuhinzi agahembwa amafaranga 140 ku kiro. Kuri hegitari imwe, koperative y'abahinzi b'icyayi ihasarura icyayi gifite agaciro k'ibihumbi 100 buri kwezi. Mu karere ka Nyamasheke icyayi giteye kuri hegitari 3200, kikaba gihingwa n'amakoperative 4 ndetse kikaba gitunganywa n'inganda 2 harimo urwa Gisakura Tea Company, uruganda rwa Gatare Tea Company, hari kandi uruganda Chato Tea Plantation and Factory ruri kubakwa mu murenge wa Kanjongo. Akarere ka Nyamasheke kuba gaturiye ishyamba rya Nyungwe bigahesha ikirere cyiza gitanga imvura, bityo bigatuma igihingwa cy'icyayi kihera nta mpungenge. Kugira ngo icyayi kigere mu nganda, abaturage bibumbiye mu makoperative maze gukorera hamwe bibongerera umusaruro binabateza imbere. Kanze Guhera André ni agronome wa koperative y'abahinzi b'icyayi yitwa Côté Djudji, aratubwira icyo kwibumbira hamwe byamariye abahinzi b'icyayi. Ngo icyayi kimaze kutugeza kuri byinshi, tukabasha kwibekera amazu, tubasha kwishyurira abana amashuri, tubasha no kugenda dukora utundi dushinga dutoya tw'ubworozi tugeretseho gutyo. Mu ruganda rutunganya icyayi rwa Gatare twakurikiranye imirimo ihakorerwa ndetse n'uburyo icyayi gisohoka. Uruganda rwohereza umusaruro warwo ku isoko ryo mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Uruganda rwa Gatare Tea Company rufite umusaruro uri ku mpuzandengo ya toni 181 ku kwezi. Sengambi Albert ni umuyobozi w'ishami ry'ubuhinzi mu karere ka Nyamasheke, aratubwira amahirwe ari muri aka karere mu bijyanye no gushora imari mu buhinzi ndetse no mu nganda zitunganya icyayi. Mu karere ka Nyamasheke turacyafite ikibazo cy'inganda, kuko urebye dufite inganda 2, uruganda rwa Gatare Tea Company tukagira n'uruganda rwa Gisakura Tea Company. Hari ahandi turi guhinga icyayi ku murenge wa Cyato ndetse n'umurenge wa Kanjongo, ufatanye no mu shoramari witwa Twagira Mungu Beno. Tukaba umusaruro wa Twagira Mungu uva ku muri iyo mirenge ya Kanjongo Cyato ujyanwa mu ruganda rwa Gisakura. Rero tukaba tugifite nibura icyuho cyo kubura ngo uruganda rumwe rutunganye umusaruro w'icyayi. Singambi yatubwiye kandi ko hari uruganda ruri kubakwa mu murenge wa Kanjongo, maze agira n'icyo asaba abashoramari bifuza gushora imari yabo i Nyamasheke. Icyo namusaba ni uko tugifite ahantu hanini ho kwagukira imishinga y'ubuhinzi bw'icyayi. Kubu nubwo hano uruganda ruya rwa Cyato ndetse na Kanjongo rutaruzura, ariko turacyafite n'ahandi hagombye kuza ubuhinzi bw'icyayi. Sinavuze Rangiro, navuze Cyato, ni ahantu hari ubuso bunini, twasaba abashoramari kuza kugira ngo kwakira ahantu henshi ho guhinga icyayi. Nutekereza gushora imari mu buhinzi bw'icyayi, ntuzazuyaze kuza i Nyamasheke, kuko niho honyine haturuka icyayi kiryoshye ku rwego mpuzamahanga. Ikaze iwacu i Nyamasheke.